niko furafura ubyara umwana none nushaka no kuzumuterura ubundi sugura umugabo cyangwa uri imbata ariko se wowe kumuterura byara kunaniye ese ubundi wabyaye umushwe ndikubwira ngo wa mugore yambwiye ngagiye kuza kuntana kana hano aho furafura akagutawa wagira ka kukigo rw'ubundi akagutana se wakabyaye wenyine aho ngaho nyine hungira ngo ngira inama kabisa bibaye ibyo rero mwakagaba Umva, wirigute wowe urajye wigupa kitubenzi munda yawe nurangiza unyima amafaranga y'umwana. Bakire tubenzi munda yange se inda yange ni ikiraro. Naje nono simafuta amafaranga y'umwana. Ariko ubwo umwana umaze icyumweru kimwe, aza amafaranga icyo ari cyo. Apeti nono ninge wabyiteguriye pe. Ndyoherwa rwose. Wese ko nakanye wazanye. Oya gena rimaze kurya ariko turanasangira kuri nyina n'akibazo. Ndusukuza kudungira. Cyana nakibazo. Ibi ni biki furafura? Shiri ibi ni ibiki waneguriye? Kuse.
kubindi furafura ubona ugira mutwe yazima Sheri none se ubuharaboze ahubwo haragaze Sheri babara wibabazwa n'ibiryo ahubwo ngira inama ku kigeregezo cy'umwana mfite ahangara Nukaje ubeshyira mwara mwana we wakibwiza gafukora bino bintu Naba daimoni bamwuzuye baba babimuteye Daimoni bamwuzuye Ako nabuze igiciro cy'ubude nzagushyiramo Eh igiciro cy'ubude Sheri nkira mu cyaka Kira mu cyakane rwose giye furafura burandakaze Ahubwo nagushyira mu cyambere kuko umutinya kugira umukene umutwe n'umugomo wagira ngo bahakorobye Kewe nkenye ikize ukenye mu mutwe ubwongo uri umukene uri umutindinya kujya wagira ngo barakogeje neza neza Cari noze ko ntukiri wanje nza kugutu kiri wawe usaye ibindi bicyo wankoreye Oya kwarya nesu warye ningaho nawe kirye rero gifate su kirye nyine warye akuhana hano wafata ukarye reka muze namaso karabu basi byo shebe oya byihorere nesu urage iyo byanze Jari bina ryoshye nyamara. Jari ndiso. Bana kwa kuba. Basa wakano, ariko ubundi uguteye ute. Naye tusunyara mu rano ndinse. Wagasuka wese nka bira bintu nkorera ubona ari ibiki koko. Ora se binatara uburyo gusagusa. Uva mu byiza ujya mu Gusa wakantazwe kubunteranya n'uriya mukobwa uramushaka agenze nzamukwihere Nawe uzu w'umuguha none nguzamuka Umva akantuza hari gihe nzagushyira mu mufuka urumva nkajya kukujugunya Nakagaruka Erwe nyene nk'ihuri ya furafura Akubundo kwa kantu we Mpa cyiza ushaka naza kugurira kuri birthday yawe kanambese ni byinshi kibazo oya nta kibazo mbwira byose ibyo wifuza erega buragiye furafura ndakaza nta kibazo rwose kimwe chaka imodoka yego oh imodoka Ubonye biki se kamagambo yakurenze? Ubonye wa mudama nimara kurubana kaka wa mudamu mwabyaranye. Ayo mara kuburabana kana inyuma y'agateye mu kiziriko nk'agahene. Ngo mwana. Jewe. Warwana je mbyara je narabyaye. Ko ntana byawe. Waratorogeye. Ako furafu. Ukweke wabuze ibyo umugore mwabyaranye kubekira akara. Gusi. Si nibyo byose. Bamvuye mu maso warwana. Kuzi nokubimbya kuvimba ko ari ngiye mugabo se umva nawe ndakwiyamye akije tujye warera ubwo se biteye dore na uru waso akantu kadapima ari nusu kagira amagambo ya karenze undi ushaka iki undi nakimo ibaho ngaho surwo kabisa sofra kwa kongo ngiyo ka kuse muwa sindandirangiza no kongo nanyi sindarya ngo ni inkuru nasi byo se nindabwi kurumba gasuko kimeze nari naryaho cyane Fafu wa mugabo udusuko dutatu naza none tuzamukira Sinzamukira siriya ni malaria aho buri arenze malaria ni kanseri aza kwinjira mu magufwa hose gutembere Frafu nizere kama franga ndi gukoresha nza kukureba uzaya kuba inshurebye